Mwumve mbabwiye, famille nkunda, murabizi ndabakunda cyane, ariko kuri ubu ngubu njye ndumva isi yampanye akadomo, nabuze uko nigira. Twasabye Imana ngo ituzane muri Amerika, ariko ntitwari tuzi impamvu yabyo, ariko isi iranze turangiriyeho. Nimumbabarire musenge Imana cyane, mwe mufite umwanya wo gusenga, buri wese apfukame mu nzu ye asaba Imana imuhereze imbaraga, imuhereze imbaraga azabashe gusabira iherezo ryiwe, kubera yuko isi yabaye akadomo. Mutuye ibintu byabaye muri Amerika, urusengero rwa shitani barufunguye, ubu ngubu akazi kose baraduhagaritse, kugeza ubu ngubu ejo nta muntu wemerewe gusohoka mu nzu. Ikindi kiyongereyeho, abatuye muri Washington, mu murwa mukuru wa perezida ari, mwumva ibyo bari kubakorera, uri kujya guhaha bakaguha ikimenyetso mu gahanga. Ubu natwe nyine n'ejo bundi ubwo bafunze akazi, amasoko bagiye kuyafunga, kujya guhaha uzavuga ngo urabireka, uzica n'inzara, ufite abana mu nzu uzicwa n'inzara. Ngaho munyumvire, njye ndumva isi yambonye akadomo, gusa afite imbaraga nimusenga twese tutazarimbukira rimwe. Mukinanya nawe, imperuka yabaye twebwe hano muri Amerika. Bakuri mu dusengere, yewe ni ukuja guhaha bakaguteraho yakashe mu gahanga no mu kiganza hagati, kandi ni itegeko ryasohotse ryasinyiwe na n'uyu mu perezida wacu nyine, ryatangiriye muri Washington, mu mujyi mukuru nyine aho perezida aba. Yemwe ni ikibazo cyabaye, ni ukuri abantu bose imitima yahagaze, babuze uko bagira, barakubaga mu gahanga no mu kiganza bakaguteramo yakashe, nuko nyine niko byagenze. Kandi kwicwa n'inzara bahereye mu bigo by'abanyeshuri, ni ibibazo kabisa zabaye. Mu dusengere yemwe mwa bantu mwe, imperuka yabaye ni ukuri. Yemwe hari ikintu kintangaje noneho, ibi hari ibintu nariko ndeba kuri YouTube byabaye muri bihaye biba muri Washington, tuguma gutera urwenya nyine na murumuna wanje, mpaye mubwira ku bijyanye n'iki cyorezo nyine cy'indwara, mpaye mubwira nyine n'ukuntu bimeze nyine bisanzwe, tuba tugomba kuganira gusa dutera urwenya. Ariko ikintangaje ni ukuntu abantu bakwirakwije ino YouTube, ino audio ku mbuga zose zo ku isi. Iyo abantu ariko bakwirakwizaga agakiza, ntawogiye akora ibyaha. Ariko ikintangaje ni ukuntu abantu bagiye bakwirakwiza ku mbuga ngo bino bintu ukuntu nariko mvuga, kandi twari ko dutera urwenya na murumuna wanje, nta kintu gikomeye cyari kirimo.